Hey guys, mumeze mute? Nanjye meze neza, ndashima Imana. Ka grippe gusa, ariko we hope you're gonna feel better. Rero ndabasuhuje mwese aho muherereye. Ku batameze neza, mwihangane, Imana iri kumwe namwe. So ikinzanye uyu munsi wa none, nje kubatumira mu gitaramo cyangwa se muri convention izaba mu mujyi wa Kentucky, Louisville cyangwa se Louisville hano, itariki 25, 26. Rero icyo giterane kikaba kigamije kwigisha umuco wacu wa Kinyamurenge, cyane cyane urubyiruko. Muhaguruke mufate iya mbere kuza kwifatanya n'ababyeyi bazatwigisha ibijyanye n'umuco wacu. Hazaba hari abantu batandukanye, harimo abatumirwa nka Ndondo Museveni, hazaba hariho umukomediyani cyangwa se umu MC Tereziya wa Yesu, hazaba hariho pasiteri batandukanye bazatubwiriza. Rero turashishikariza abantu bose batuye mu nkengero za Kentucky nka Indiana, Ohio, Tennessee, Michigan, Missouri, mwese, abantu mwese mwegereye hano muratumiwe, muhawe ikaze kugira ngo tugende tuje kumva ibyiza by'umuco wacu wa Kinyamurenge. Hazaba hariho abantu batandukanye, hazabaho imbyino zitandukanye, abakina haya haya, hazaba hari igisirimba ticobura, murabizi, hazaba hari ibintu byinshi kandi bimeze neza. Rero urubyiruko rwacu ni mwebwe, kuko nimwe mbaraga z'igihugu. Muzitabire, mubashe kumva uko bizaba bimeze, kandi nanjye nzaba mpari, Nanjye nzaba mpari. Rero mwese muhawe ikaze, abantu batuye cyane cyane mu mujyi wa Kentucky. Itariki 25 muzizirikane, tuzaba duhari tumeze fresh kabisa. Nanjye sinzabura, nzaba mpari. Rero mwese muhawe ikaze na karibu. Thank you so much.